Murakoze, nitwa Nyiramigisha Ange, nkaba mfashwa n'umushinga wa Bike for Future. Murakoze, nitwa Nyiragasigwa Francine, mfite imyaka 21, nkaba nterwa inkunga n'umushinga wa Bike for Future. Ni umushinga mwiza cyane, ndawukunda kuko wankuye ahantu hari hakomeye cyane. Ni iby'agaciro, ndabashimira. Nari ndi mu buzima bugoye cyane, bugoye, ariko ubu level ngezeho irashimishije cyane. Mu buzima bwanjye narigaga, ariko nza gutwara inda, mva mu ishuri kubw'iyo mpamvu. Nkimara gutwara inda, nta cyizere cy'ubuzima nari mfite kuko cyari cyarahagaze, kubera ko ubuzima muri icyo gihe bwari bungoye. Nyuma yo gutwita numvaga nta yandi mahirwe mfite y'uko nanjye nzabaho neza, kuko byarangoraga kugira icyo niba mbasha kwigurira. Nahise numva ubuzima bwanjye ariho burangiriye, ariko ubu ndumva mfite intumbero kubera ko hari aho ndi kandi hari aho navuye. Nari wa muntu utabasha no kwigurira isabune y'100, ariko ubu mbasha no kuba nakigurira amavuta yo kwisiga. Bike for Future itaraza ntabwo nari mbayeho neza. Urugendo rwanjye rwo kwinjira muri Bike for Future navuga ko ari nk'amahirwe cyangwa ari nk'Imana, kuko nko mu bantu 500 banditse nkaba narahishemo, ntabwo ari njye, ahubwo ni Imana. Nanjye ndaza baranyandika. Bamaze kunyandika gusa, numvaga nyine ko mu bantu bari aho ngaho banditse, nkumva ko njye nshobora kuba ntazasohokamo, ariko maze gusohokamo mpita ntangira kugira icyizere ko uko biri nanjye hazagera ahantu mva nawe ngera. Kuko ni amahirwe atarabonwe na buri umwe wese. Koko niko byagenze, baratwanditse. Bamaze kutwandika tuza kwiga, turiga. Kwiga nabyo byari bigoye, kwiga kandi ufite umwana ujya kwitaho nabyo urumva ni ikibazo. Nyuma yaho twabyitayeho birakunda, turiga. Nyuma yo kwiga rero, dusoza kwiga dutangira akazi. Ubu ngubu turakora. Kuri njye, ku cyanjye giti, ku ruhare rwanjye, aho navuye mbere naratangira kwiga n'aho ngeze ahangaha harimo itandukaniro, kandi byose ndabikesha Bike for Future kuko yambereye umubyeyi, yankuye ahantu habi. Ariko ubu ngubu aho ngeze ndabashimira cyane, kuko ibyo bankoreye ni ibintu bitabasha gukorwa na buri umwe wese, kuko bankoreye ibirenze ibyo ababyeyi bambyaye batigeze bankorera. Muri make ndabashimira. Aho bigeze aha ngaha, kuba natangira gukorera ku mafaranga, nanjye ndumva intumbero yanjye ko nzaba umuntu ukomeye, kandi bidatinze, vuba vuba cyane, bitari kera. Ndimo ndabona ko indoto zanjye ndimo ndazikabakaba, nenda kuzishyikira. Aho tugeze turashima Imana ko tugeze kuri level yo kuba twakidodera imyenda yo kwambara, tudodera n'abakiriya imyenda yo kwambara. Ni iby'agaciro, turashimira Bike for Future. Bwa mbere nidodera akantu, numvishe nyine ndi umuntu ukomeye, kubera ko kuba kwidodera kwambara umwenda widodeye numvaga ko ari ibintu bigoye, ariko mu gihe nawe wambaye ari njye wawidodeye, ari njye wawikatiye nkawudoda, numvishe nyine ari byiza. Ndashimira LWD ndetse na Plan ko nanjye batumye mba urugero rwiza rugaragaza ko buri mukobwa wese ashoboye kandi yabasha kugera ku cyo yifuza. Njyewe Ange Nyiramugisha ndashimira Plan na LWD, mwankuye ahantu hari hagoye, handemereye. Ndabashimira, mwarakoze cyane. Mwatumye ngera kuri level ntari ndiho ntaraza muri uyu mushinga wa Bike for Future.